nyamara inyuma biragwiriye urabiye inshuti y'umugore mugenzi wo kamutwara umugabo kandi ejo ukati bitese bimeze bitese hey akakurira yakora hey arakurira kumbe urabizi neza niwe wamutwaye aje kugutura gahinda mu mutima umeze ngo byiza tubaye ko gasenkanye bahamya Yesu nabagabo bahinduka nabasore bahinduka umuseje wabo ntago nchaka icyo nchaka dacyona kandi koko imba ashaka inkumi irijo urabona teta ejo abone muhoza ejo abone keza noneho nashaka umwana arabubyaye kuri keza ati byaranza gufashiriza iwanyu hageze abagiye gushaka shaka iki nitwa umuhoza Joseline abenshi bizi ku izina rya Jojo ndumukobwa ushima Yesu ushima Imana cyane n'abantu bakeze umukobwa ushima Imana wa Yesu umwami n'umukiza kugira ngo ambe umufasha ambe umujyanama mwiza ambe inshuti magara ambe umubyeyi ambe byose ndaje rero ndongeye ndagarutse nkuko maze kumenyera njye kubana nawe njye kuganira namwe iby'agakiza iby'ijambo ry'Imana agakiza ni iki ese wakiriye agakiza njye narakakiye ndumukobwa ushima Imana umwe mu bakobwa Yesu yagiriye ubuntu haleluya amuha agakiza akamuhera iki ubuntu Jodriye nari mubiwe nari sireyi mbi cyane ariko Yesu yangiriye ubuntu bya bindi byose byahise hanjye arabyibagirwa mpimbabazi nanjye nisanga ndirimba nisanga mvuga ijambo ry'Imana nisanga haleluya nisanga ndumukobwa mwiza uvuga Yesu umuhagara akabasha guhamya Yesu wawe ndabaga bavuga ati nakire Yesu umwami n'umukiza oh haleluya nanjye nuko nisanze nje kubabwira iby'agakiza nje tuganiye ku by'agakiza Yesu wakiye Yesu umwami n'umukiza wawe ufite agakiza nkuteye nyota kukamenya yo kumenya mbese uko wakira Yesu uko biraryoha nakiza nkabyo ndakwifuriza kwa Yesu umwami n'umukiza ndakwifuriza mbese kumwakira kubera mu buzima akubera umujyanama ngo arakano nabonye ngorore umudo mwiza ngo ni kristiyano ngo ni inde no rore umudo mwiza ni Yesu Yesu ni umudo Yesu nubasha kubabarira Yesu nubasha kwihangana Yesu nubasha gukiza Yesu nagaye ibyo ngejo warayusambanye avuga ati nsohokera mu nzu yanjye hoya uza bugufuciye bugufi Mana mbabara nakiguyemo ukaza uciye bugufi ikavuga ati ndi Imana igira ibambe n'imbabazi ndi Imana itinda kurakara kandi ndi Imana ibabarira nta kintu na kimwe ntubabarira nta na kimwe kandi abisi nabo tubabarira ndakubabarira ejo nkongera nkagucyurira ndakubabarira ejo nkongera nkabikwibutsa ariko iyi imva Yesu arababarira akababarira mbye noneho igitangaje aho ibere Imana iba mu Mana bwayo iyi kubabarira ibagirwa ntago nyine igira ntago igira kurenza irababarira pe ntago ivuga ngo ejo waguye mu cyaha uyu munsi n'umvugiye ejo waguye mu cyaha nanjye ndaguhanya uyu munsi n'ugiho yarakubwira ati mwana wanjye ndi Imana igira ibambe n'imbabazi ndi Imana igira neza oh haleluya ikonje ibaze muri ngo mwana wanjye kandi wabaje wowe ufite isoni ese ujye ukore icyaha kikagutera isoni njye nakoze icyaha kintera isoni nkumva sinakinjira naho basinga nkumva nahemutse ariko ibaze ukuntu uhemukira boyfriend wawe ukababara cyane none ibaze Imana none data twese nyiza ngo ni Imana igira ibambe n'imbabazi ibaze wayikoreye cyasha iyo yababara bingana gute ngo kandi ngo ni Imana ifuha ngo Imana irafuha bihagije ni Imana ifuha aho kandi ujye ukagira ati ni Imana ifuha uvuga se ko ngo iki ngiki noneho irambona gute irambona hehe ngo ihutire gusaba imbabazi kuko ni Imana igira imbabazi n'ibambe ni Imana ihutira kubabara ntabwo imeze nk'abantu iki bintu ko wakora icyaha ukongera ukabyivuga utabwo icyo cyagiteye agahinda ariko nukora icyaha ukongera ukihutira guca bugufi ugapfuka mu kayibwira ati Imana nakiguyemo noneho umva byancanze nkigwamo ariko mbabare nzanye umutima utuje umutima uciye bugufi izakubabarira ngo ni Imana igira ibambe n'imbabazi ngo ni Imana itinda kurakara umushinya wa nabi igihugumana ngo have na mba nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima hari ubundi buzima nshuti yanjye njya mbutekereza nkumva ndabukumbuye kwambara kudapfa kwambara nyuma tuzapfa tuve muri ubu buzima ariko twongeye tugaruka na Yesu yarapfuye amara iminsi 3 mu gituro
ku munsi wa gatatu arazuka ngo umwenda ukingirije watabutse mu wa kabiri kugira ngo umwizera wese ahabwe ubuzima ubugingo buhoraho kandi abashe kwigererayo mbere yakoraga icyaha ukajya ku mutambyi ukajyana ibitambo kakanye se wabibona no kubona amavuta ni hatari ariko ibitambo nabyo wabona rero nje kukubwira ko Yesu agira neza ko Yesu akiza ku mwenda watabutse mahera umwe yatabutse mu kabiri umurese abasha kwigirira hera abasha kwigira ku mana data twese mwiza uciye bugufi n'umutima utuje ukaza n'amaranga mutima yose n'ubwenge bwe bwose ugaca bugufi imana ukayibwira ibasha kukumva ibasha kugusubiza ndagira ngo rero mbabwire agakiza agakiza ni iki tugiye gusoma urwandiko Paul yandikiye Timoteyo amubwira iby'uwo mucunguzi amubwira iby'agakiza ni Timoteyo wa mbere umurongo wa gatatu ibice 16 tugendane haravuga ngo sugushidikanya ubwira ubwo sugushidikanya ubwira ubw'Imana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ko ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwamo n'abamarayika ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi hose ikazamurwa igahabwa ubwiza turasubiramo Timoteo wa mbere ibice 3 umurongo wa 16 haravuga ngo dusome mu izina rya Yesu si ugushidikanya ubwira ubw'Imana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikamamazwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza mwakiriza ijambo ry'Imana ahangaha urwandiko Paul yandikiye Timoteyo ambwira ngo si ugushidikanya ubwira ubw'Imana burakomeye cyane si ugushidikanya ubwira ubw'Imana bakomeye ubwira ubw'Imana burebure buratangaje kandi burahambaye ng'Imana kwerekanwa ifite umubiri ni handi Yesu yaje mu isi yambera kwamara kuba umwana aravuka avukira kwa Maria no kwa Yosefu avukira mu muvure si yavukiye mu muryango ukomeye sigeze iyo miryango kera yabagaho ifite ibintu bikomeye kandi bikaze ariko yemeye kuza mu isi yiyambura icyubahiro cye yiyambura ibyiza byose wende kuzavukira muri Berso akavukira za Faisal ndo baravukira ariko yavukiye mu muvure sifre mu muvure yemera kuba umwana yemera kujya mu muryango uciriritse avukira mu muvure avukira hehe abaho nabi agira gute aza kugiyaza muri yashusho y'umuntu uciye bugufu ucishije make kugira ngo mbone ubugingo ngiye nawe kugira ngo tubone ubugingo buhoraho tubone ubuzima buzima ndamukubwira nge nibyira agakiza ese wafite agakiza warakiye se umwana umukiza mu bugingo bwawe Yesu arakuranga amaze kugira imyaka numva atenje 33 yagiye akora ibintu n'ibitangaza afite imbaraga zidasanzwe agenda akiza abantu uyu munsi yanyeza n'akagukiza agenda avura ibikomere agenda afasha abapfakazi afasha impfubyi avuga ijambo ryiza yerekana uwo ari bamwe baramupinze abandi baramwemera bamwe yamutera amabuye abandi yemera kumukurikira ese wawe nawe urimo mutera amabuye cyangwa wawe umukurikira niko akomeza aba ngo yambaye umubiri ng'Imana kwerekana ko ifite umubiri afite ubushobozi bwose kugira ngo azaciye bugufi akonakuvuga ikagaragara ko umukiranutsi mu mwuka Yesu yari amamaye ku isi hose nta muntu utaje kumva ibya Yesu utaje kumva inkuru aho yavukiye ibyo yagiye akora kugeza apfuye kugeza zutse ku munsi wa gatatu akagenda akamenagura ikuzimu hose akazamura urufunguzo akazamura kwera akazamura itsinzi akazamura kugeza ubwo agiye kujya mu ijuru abana n'intumwa ze azibwira ati singiye mbasigiye mwuka wera mbasiye mwuka wera uza umufasha uzabera umufasha nzajya nzabagira nzabaye umujyanama nzabana namwe nubwo nzaba nahari azamuka ajya mu ijuru hakomeza atubwira ngo ikabonerwamo n'abamarayika ikazamurwa mu banyamahanga ikizerwa mu isi
ariho hahandi Yesu yambonye ibisambo bingahe bibiri ari hagati yabyo kimwe kinangira umutima ikindi kiravuga ngo Umwami Yesu nujya mu bwami bwo mu ijuru uzanyuke kubera iki yaramwizeye kuko yari yamenye uwo Yesu bavuga uwo Yesu kwemera n'ibitangaza ageze kwa dati aramwibuka ikindi kinangira umutima kirarimbuka ikazamurwa igahabwa ubuzima uwo Yesu mbabwira n'uwo nguwo Yesu yaje misi kugira ngo adupfire apfire ngiye nawe ubu n'ubugingo ubu n'ubuzima buhoraho ndagira mbabwire Yesu ese ne wamwizera kwizera Yesu nago bisaba ko ufite bya mirenge ntago bisaba ko ufite kuburi mwiza kuburi muremure ngo ni Imana itabona ku butoni itara ku kintu na kimwe cyose ni Imana igira ibambere imbabazi ni Imana igira neza ihora iteza amaboko ngo yiteguye ngo yiteguye kwakira uje amugana wese yiteguye kwakira icyo kirara kwakira umusinzi kwakira iyo nzererezi mbese Yesu ahora yiteguye avuga ati cyama nawe ukaza icyama nawe ukava hariya Yesu mbabwira naramubonye simvuga Yesu numvisha ahandi simvuga Yesu nabonye ahandi Yesu naramubonye nkiza mbese ahora ameze ngo yateze amaboko yabuza abaza muri iminsi Yesu ariko baba cyane abantu benshi bishimiye ibyaha abantu benshi bishimiye kumubeshyera ngo aravuze atavuze abantu benshi kandi turi mu bihe bya nyuma ariko ndakubwiza ukuri ko Yesu azaza ntago azatinda abantu benshi muri iyi minsi barahuze bahugiye mu mafaranga babayibize ku buzima Satani kukwereka ko amafaranga niyo akenewe shaka amafaranga shaka ubutunzi ese urashaka kuyajyana he bangaye bapfa bakayasiga abakire gupfa bakayasiga umukire kuyatagura urupfu se bangaye bapfa bakayasiga ahubwo shaka Yesu bigishoboka hakibona ko abonwa iminsi igiye kuza ajya gushaka Yesu akubwira ati reka uvuga ati mwami ati mwami akubwira ati reka shaka Yesu hakibona ushaka Yesu dutuye mu minsi ya nyuma turi mu bihe bya nyuma ujye uvuga ati ahari muri iyi minsi kuboneka amapfu menshi abana tungana abari hasi yacu abari hejuru abakecuru uvuga ati se ndamutse mpfuye najya he kano kanya ese najya mu muriro cyane abona ubugingo buhoraho njye icyo maragire kano gakiza impamvu ngafite ngigakomeje ntekereza ubundi buzima buhoraho ubundi ngo tuzamwundi buzima mu isi paradizo ese kano kanya upfuye byaje njya mbitekereza upfuye wajya he hajye ujye urwara ukavuga ati se kano kanya ujye ubitekerezaho upfuye najya he kakanya najya pfiriya narimbuka cyangwa bizaterwa n'imirimo myiza ese yibuka gufasha impfubye ugaburira bangahe aho si bamara guteka byamara kugira byamara byarango nta ugiye byarakamena mu mufuka aho ngaho sufite akabati kuzuye imyenda bangahe wambitse bangaho ugaburiye bangaho ufashije suca ku muntu ufunguza haranya wogo heyo suka ukamura nk'ikimbwa ihazi iyaguhaye niyo yamwimye kandi Yesu aramukunda ngo twese ngo twabiye mu ishusho y'Imana ngo dusa n'Imana usa n'Imana gasa n'Imana uriya wanze guhasa n'Imana gasa n'Imana cyane kuba uzi ko wariye ubundi ntagiye ujya ngo icyo haye Imana nta na kimwe n'ubuntu bwayo n'ubwo udakijijwe cyagukunda iguhoza hijisho iracyabiguha byivuza kugira ngo uzibuke wongere ugaruke uyigarukire mbese imirimo myiza yose ugomba kuyikora ufasha impfubyi ufasha abakene kugabura abatishoboye mbese byose gerageza ugire ibyo ubonekamo ugire ibyo ukora utere intambwe imwe azatera mirongo icyenda n'icyenda gusanga nakubwiraga Yesu namenye nakubwiraga Yesu nizeye Yesu wangiriye neza Yesu wanyigishije Yesu wampaye amahoro mu mutima Yesu mpa kumwenyura mva Yesu uri se w'impfubyi kandi n'umugabo wapfakazi ngo ni se w'impfubyi kandi n'umugabo wapfakazi uwo ni Yesu nakubwiraga ni Yesu nakubwira ngo uteye inyota yo kumumenya reka dusome ijambo ry'Imana tuza gusanga mu Befeso bajya dusangira ijambo ry'Imana dusanga mu Befeso ibice 4 umurongo wa 25 dusome mu izina rya Yesu nuko mwiyambura ibinyoma umuntu wese avuga ukuri na mugenzi we kuko turi ingabo za bagenzi bacu. Aha ngaha ijambo ravuze ngo nuko mwiyambure ibinyoma umuntu wese avuga ukuri na mugenzi we. Nyamara ibinyoma biragwiriye urabiye inshuti y'umugore mugenzi we ukamutwara umugabo
kandi ejo karate bitese bimeze bitese hey akakurira yakora hey arakurira kumbe urabizi neza niwe wamutwaye aje kugutura gahinda mu mutima umeze ngo urabizi neza uriganije umuturanyi uriganije umukene uriganije impfubyi nuvugisha ukuri ukora ibyangwa n'amaso y'iteka warangiza ngo hehe ngo Yesu ashimwe ibyo byose bibazo w'iteka ngo nuko mwiyambure iyambure iyambure ureke umugabo w'abandi ureke umugore w'abandi ureke ubijyajya ureke guteranya ureke amatiku ureke urwangano ureke amashyari byose ubyi ngo twiyambure wiyambure wiyambure gisenga imana ntago wabishobora udashobojwe na Kristo ntago wabishobora udashobojwe na Kristo guhimbaraga ntago bishoboka Yesu ni utanga imbaraga bavuga ati mana nshoboza ko ndabeshya cyane mana nshoboza ndi njyanye mana nshoboza kano sindabasha gukarekura ukiyambure bivuze ngo mana nshoboza nabaruruka kaza kagushoboza naruka kaza kagufasha ngo kuko turi ingingo za bagenzi bacu urubugingo rwa mugenzi wawe ndurugingo rwawe ibaso ugingo rwa rukoze urubabaje so tinya gukomereka akanwa ngo Yesu we kanuko akora ukumvura sazi none bazi imbaka gukozeho gasara mugenzi yo kamukozeho bigenda bite ngo ngo kuko turi ingingo za bagenzi bacu ugiye witwararika urugingo rwa mugenzi wacu naye ndurugingo rwa mugenzi wanjye nimurakara ntimugakore icyaha nimurakari mugakora icyaha ukura uburakari butera byinshi nshobora kurakara nkazi nka kubangamira nshobora kurakara ngatukana nshobora kurakara se nkavuga n'ibitari ngombwa nshobora kurakara se nkakuriganya mbese uburakari bukoresha byinshi nuburakara ntugakora icyaha nkakongera akatubwira ngo hakanda gakunda cyane izuba ntirikarenge mu kirakaye hagiye mbyuka narakaye cyamuna kandakaza cyamuna kambabaza no murongo kongera ukangarura ngo izuba ntikarenge ukirakaye kwirwa n'uburakari ubyukanye umunabi uri gushikura abantu benshi akenshi umwe barakaye avuga nabi arashihurana hagiye ushaka kurara ijoro ubwacyo ukabonye Imana uzinduka igitondo kibi ukazinduka bikomeye ukazinduka bikomeye bimeze nabi cyane ariko ndakubwiza ukuri ntago ariko byira kuko buraye ntago ariko bushya nuko bwije ntago ariko bura byibuza n'ugira byuka warakaye ujye urindira akazuba nikarasa ubona kagiye kurenga ubiyageze ibyakurakaye ugende upfukame imbere y'igitanda cyawe ugende uje uce bugufi usenge usenge ubwire Imana runaka yambabaje Mana iki cyancubi iki cyancanze Yesu mbabanda kwinginze ngirira neza hanyuma ugende ubwire Yesu ugaruke uve mu cyumba cyawe umeze neza uze wongere useke ushaka akanyamuneza nazikora guseka ni byiza uzareba umuntu asetse ko nawe mwiza guseka ni byiza guseka biranezeza uzareba ikibondo kiri kwiga guseka iyo gihe wagise cyane bose bakita igisekera mwanze cyabitse ibihanga ukabona biranejeje rero ngo izuba rikarenga urakaye sibyo rata tukagenda tukajya kuri 27 ngo kandi ntimuberekere satani ntuberekere satani umuntu nakubeshye umuberekere nawe igubundi bujyajya utangire guteranya utangire kubeshya nimba ucururiza boss yunga ngo yamazi yaguze ngo igihumbi kandi agwaye cyabi ukubekera satani bamubekera bazagumva satani ikibazo ki satani arakoshya neza akagushyira ku karubanda icyo cyabirizo dese ugavuye ejo bamuntu azaza asange mabuja amubwira ati amazi se kagura igihumbi kugira 10 cyabiri wa mukobwa njya muhi cyabi he satani arakumwajije ntukabekere satani aho yaturuka hose aho yaca hose satani ze kwiyanguye ntago bizashoboka ntago uzabona ubwo abashaje umva ntukabekere satani ndimubwira ati mvi inyuma satani ndakwiyama ibyo mbwira se nibiki mfite Yesu nake Yesu umwami n'umukiza Yesu ashobora byose Yesu akora byose nta mirongo narashingira nubwo ndaha nubwo bitameze gucye nubwo bitameze neza ejo bizamera neza inshuti yanjye ntukabekere satani ko bibiri itubwira tukajya kuri 28 akavuga ngo uwibaga ntakongere kwiba ubone Yesu uwibaga ntakongere kwiba ahubwo akora imirimo akoresheje amaboko ibyiza uwibaga ntakongere kwiba ahubwo akora imirimo akoresheje amaboko ibyiza ntuzongere kwiba ujye ushaka duke twawe tukunyure nutubura kugenda usenga Imana yawe ucyane nubura nujya guca inshuro bikanga uyu munsi kwirwa ugenda
ugatana kitahanye ugize usenga imana unwa amazi wijyamye Yesu arabizi Yesu abyurira ko ejo wabuze ejo akagushoboza ejo nuko ugenda bucya nk'ayandi muri ubuzima bw'agakiza ngo ninzira ifunganye cyane ariko cyane ariko none inzira y'ibyinsi imeze ngo irarangaye muri wese acamo ariko inzira ifunganye ugenda wisedeka uzahurara wihangane ubwirwe wihangane abana reke kujya ku ishuri wihangane hanyuma ibi byose ubashe kubyihangane kuko ni inzira ifunganye na Mukristo nuko akora asize abana agasiga umugore akagenda ariko yagezeyo ariko nabwo nge ntabwo yagezeyo ukoreshe amaboko yawe ibyiza kugira ngo abone ibyo gufasha umukene duke wabonye se bagutanga icyacumi ese bikagugira ubufasha byibuse bikagutanga amaturo duke wabonye nimba utubonye dusangira mugenzi wawe ahari mwagendana muri babiri ukaronka nge sindonke ugakubita iposho yawe kandi uyu munsi ushaka kuwanjye ejo nkabona duke wabonye tumeho tudusangiye tutugabane nitwo ni ku umukristo agomba kubaho ntukajye usuko mugenzi wa burayi ntukajye usuko hari epfo hari umupfubyi ya burayi cyangwa umupfakazi uhari ntukambare ngo rero wikaraga ufite imyenda garderobe iruzuye ariko ari umuririmbana agira agakanzu kamwe atakamese nimba akaza kurepeta akambaye ku cyumweru akaza akambaye bagahita kamusaziyeho kandi we biruzuye byibuze agira umufasha byibuze agira kimwe iyo ufashije umuntu wibutsa n'Imana namubwira mana urabona n'abantu bakoreto n'agakundaga nta kandi mfite eja ku Imana kugira neza kwibukiraho kwa Yesu nta gihombora no nk'umukobwa yo biraryoshye banezerewe urazi bihera umukango na Yesu mwari umukiza none ukabidefanda abagabo b'ikigiye bimara bibiki mwahura ati bite ni byiza none se zino gahunda kambwaho no nakire Yesu ndindire Yesu umukobwa urindire Yesu byibuze tubaye ko gasenkane bahamya Yesu n'abagabo bahinduka n'abasore bahinduka umusege wawe ntabwo nshaka icyo nshaka adakibona kandi koko imba ashaka inkumi iri joro abona teta ejo abone muhoza ejo abone keza noneho nashaka umwana arabubyaye kuri keza bati byara nzagufashiriza iwanyu hageze abajya gushaka iki ariko byibuze ubaye umukobwa wakiye Yesu Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwawe ukamuhamiriza ugahamiriza Yesu ukamukorera ibyangwa n'amaso witeka Yesu yakugira neza Yesu aruruka akakugirira neza akagushyigikira nimba umugabo yazanye bitanu yazanye ko kayifone ukihangana ukamubwira ati nakire Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye uho ukabyiyima Yesu aje acise n'inzira sha gakoresha umuntu muri famiye akoresha umuntu mwiganye uba hanze cyangwa uba hehe ati bitesi yakoraga telefone ati shati telefone wapi ndaje nkoreze telefone akakoreza iPhone ndi usari ndi cya kigabo no imba wimye wa mugabo agakanzu keza imba kwagurwa ati oya umba ndi muririmba na cyamusengana azona kufita akanzu kamwe uri umukobwa uri ndi Yesu ni gakeya ko gaturindira Yesu ukemera kwihangana ariko ni wihangana ndakubwiza ukuri Yesu azakoresha muwo muziranye akoresha ahantu hose adaciye kuri bagabo b'ibigogi baba papa basize ingo zawo adaciye kuri abasore b'iki gihe akuhuze n'umusore muzima nabakubuza mose muzima kwiyubakira ariko azi kunezeza Yesu biryoha kwitwa umukristo none uri umudamu ushima Imana umeze neza waravuye mu kuba gushima Imana cyane kurushaho ndakwifuriza kumenya Yesu umwami n'umukiza ukamwakira mu bugingo bwawe mukagendana mukabana mbese akakubera byose ahakubera umujyanama mbese ubuzima bwo kuba muri Yesu buraryoshye akakubera byose wowe utaramwakira we mukobwa ukiri muri byisi ukiri muri biriya ndakwifuriza kuvayo ngo vayo ngo muri Yesu niho tubohoke aho dukirizwa mu isi nta kiza gihari isi iradushuka isi iraryoshye ariko nta kiza gihari ndakwifuriza kumenya Yesu ndakwifuza kumwakira ukuri kose ukumeze kose Yesu arakiza Yesu ashobora byose Yesu aratabara wabura umusambanyi wabura umusinzi wabwo iki aka kanya uvuga ati byose ndabirambitse bikurikira Yesu nemeye gukurikira Yesu umwanya mu nzira nk'izo aciyemo kwakira Yesu ni byiza biraryoha Yesu arafasha Yesu arakiza n'indwara zananiranye na sida zikiza utitaye hahise hawe
utiteye ku byo waciyemo uko abantu bakuzi amateka wagiyunyuramo y'ubuzima byose Yesu abasha kubyibagisa abantu bari indaya n'imbara kirari imbara umusinzi iyo maze kwa Yesu umwami n'umukiza aguhinda isura akaguhinda ishusho ukongera ukabicyarimwe gishya ukabicyarimwe gishya ndakwifuriza kwakira Yesu umwami n'umukiza ukaza ukabicyarimwe gishya muri Kristo Yesu Yesu agira neza Yesu arafasha Yesu aragabura Yesu arambika Yesu arigisha uwo Yesu nkubwira nguteye amatsiko nguteye inyota yo kumumenya ni karibu mu nzu y'Imana ni karibu aho wajya hose azagufasha kumwakira Yesu aduhana umugisha Yesu atugirire neza nabwiraga nanjye nibwira ko tugeze mu bibigo by'umugenzi ujye wibaza aho wajya kano kanya murakoze Imana ibaho umugisha mwakoze kunyumva mwakoze kubana nanjye umwami Yesu abampera umugisha kandi abashoboze abakishijwe yugumemo neza uwanga cyane gisa nacyo Imana yacu iduhana umugisha mwakoze cyane Welcome to Hyper Gospel TV.